murakoze cyane muri studio ku ndirimbo nziza cyane ivuga iti ni indirimbo iri mu rurimi rw'amahanga mu giswahili avuga iti warakoze mwami Yesu kuko ibyaha byanjye warabitwaye kandi nta nubwo bizongera kwibukwa ukundi. Ni saa moja rero nk'uko musanzwe mubizi banyarwandakazi, ikiganiro cyacu cyangwa se ikiganiro cyanyu dutambutsa buri wa mbere cy'iyobokamana. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe twongeye kugaruka muri studio kugira ngo tubagezeho ibiganiro byanyu, ibiganiro mukunda cyane cyane kuri iki kiganiro kirebana n'iyobokamana na politike. Nk'uko bisanzwe rero muri studio muri kumwe nanjye Umuhoza Benoit, ni jewe murimo kuvugana aka kanya. Nkaba nizeye rero yuko abakurikirana kino kiganiro aho muherereye hose ku isi muza kunyurwa n'ibiza kuvugirwa mu kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko rero bisanzwe twatangiye tubabwira ikiganiro cyanyu nk'uko mubizi iyobokamana na politike cyari igice cya mbere n'icya kabiri, niba nibuka neza ngo n'icya gatatu. Uyu munsi turaza guhinduraho gatoya, turaza kugaruka ku insanganyamatsiko itandukanye cyane niyo mwari musanzwe mumenyereye. Uyu munsi rero tukaba tugiye kubagezaho insanganyamatsiko yitwa ngo iyerekwa rya Pasiteri Laurent Bahati ku Rwanda iri imbere. Hanyuma mbere y'uko tubasha kubagezaho iki kiganiro nk'uko mu minsi yashize twifuzaga yuko tugira icyo tukivugaho, Pasiteri ati nyamara ibi bintu kubivuga iminota 3 nk'uko nari mbimusabye ntabwo ari ibintu byoroshye. Numvise ari ibintu biteye amatsiko, ariko agerageza gusa nk'utuvunguriyeho. Turangije tugenda gutyo dufite amatsiko. Rero iminsi wa mugani w'abanyarwanda nta gukina nayo. Uyu munsi ni kuwa mbere, cya kiganiro twari dufiteho amatsiko, cya kiganiro twibazaga cyoko twari dukeneye isaha irageze. Ariko mbere y'uko tutangirana n'iki kiganiro dufite ubutumwa kereza ko buzajya buca cyane cyane ku biganiro bya Radio Iteme buri gihe. Ubu butumwa bufite iminota 2 gusa mbere y'uko dutangira ikiganiro. Reka sabe muri studio babushyireho, noneho dutangira ikiganiro cyacu nyirizina muri studio. Ijambo ni ryanyu, murakoze. Banyarwandakazi, mpirimbanyi z'ubumuntu mu Rwanda, namwe mwumvise ijwi ry'impanda rya idamange. Papa Francisco abahamagarira abizera n'abandi bose bafite umutima mwiza kuzirikana uburenganzira bw'ibanze bwa muntu muri uku kwezi kwa Mata 2021. Papa aragira ati dusabire abaharanira uburenganzira bwa muntu ndetse bakemera guhara ubuzima bwabo kubera abategetsi b'ibigitugu na demokarasi zidahamye. Mu kuzirikana icyo cyifuzo cya Papa, turahamagarira abizera bose nta gutoranya imyizerere ndetse n'abafite umutima mwiza kugira ngo iki cyifuzo bakigire icyabo. Basabire u Rwanda, basabire idamange ndetse basabire n'abaharanira iherezo ry'igitugu mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Buri wese ahasengera, yaba ari mu cyumba cy'amasengesho, kiliziya, itorero cyangwa umusigiti, badufashe dusabire idamange n'umuryango we, Adeline Rwigara n'umuryango we, ba Mixindo Viateur, ba Dr Niyitegeka, ba Padiri Simba, Eric Nshimyumuremyi, Niyitegeka Theoneste, ba Ntirushwa Theophile, Mwizerwa Silver, ba Karasira Aimable, ba Deo Mushayidi, Padiri Mategeko Aime, ba Mudenderi Silver, ndetse n'abandi benshi cyane, baba bo twamenye n'abo tutamenye, tuzi bazira akarengane ko kuvuga ukuri mu gihugu cyacu. Buri wese niyandikire cyangwa telefone umupadiri, umupasteur, umuyimam waho atuye amusobanurira ikibazo cya idamange n'ikibazo cy'u Rwanda. Nimureke twumve impanda, dusaba Imana idufashirize aba bantu bagize ubutwari
bwo kuvuganira abandi nabo batiretse. Murakoze. murakoze cyane. muri studio ubutumwa bwiza burimo busaba abanyarwanda aho baherereye ku isi yose gusabira abanyarwanda b'inzirakarengane benshi cyane, ari abafunzwe, ari abatarafungwa ariko ubona ko mu by'ukuri bahozwa ku nkeke. ubwo butumwa abanyarwandakazi mu bwakiriza amaboko yombi n'ubwanyu, udashoboye asenge. mbere rero yuko dukomeza ikiganiro cyacu, reka numve muri studio yuko Pasiteri Bwana Laurent Bahati turi kumwe, hanyuma dutangire ikiganiro cyacu. Bwana Bahati, niba utwumva wafata akanya ugasuhuza abatwumva, noneho tukitangira ikiganiro nyirizina. uri muri studio ariko ugomba kuba utarava kuri mute, wareba niba ushobora kuva kuri mute, noneho tukareba uko dukomeza ikiganiro cyacu. uri kuri mute ndabizi. ngira ngo muranyumva neza. yego, ubu turakumva neza. reka rero mbasuhuze mwese abadukurikira mu biganiro nk'uko bisanzwe ku buri wa mbere. turi kumwe rero mu kiganiro kuno munsi wa none. reka mbifurize kugira umugisha uva ku Mana, mwese mugubwe neza. murakoze cyane Pasiteri Bahati, wanakomerezaho noneho ukadusengera, noneho tugatangira ikiganiro cyacu turi mu mwuka wo gusenga no mu mwuka w'Imana. dusenga Imana. turagushima Mwami Imana, Imana igira neza, Imana y'imbabazi n'urukundo rwinshi. uri Imana yaremye ijuru n'isi, uri Imana ifite ububasha n'ubutware kuri buri kintu cyose. nta kintu na kimwe udafiteho ububasha n'ubutware. washyizeho ikiremwa muntu kugira ngo kikumvire, ikiremwa muntu kikubahe, utubere data tukubera abana. ariko abana b'abantu dukabije kugutera umugongo no kugusuzugura no gukorera ibyo kamere zacu zishakiye. ariko kandi amagambo yawe ntabwo agenda ubusa. waragize uti icyo umuntu abiba nicyo azasarura. kandi ijambo ryereka tubwira ngo munyegere nzabegera, mumpamagare nzabitaba. rero databuja, kuko Satani akomeje kuvuyanga abantu, turifuza ubutabazi bwawe n'ubufasha bwawe kugira ngo imbaraga zawe zitere imitima y'abanyarwanda aho bari hose ku isi guca bugufi no kukugarukira. twizeye yuko ubuntu bwawe n'ano magambo tugiye kuvuga, umwuka wera azayaherekeza akayumvisha imitima y'abazayumva kugira ngo bacishwe bugufi bihane bakizwe. nuko imbabazi zawe nizo twiringiye n'ubuntu bwawe n'urukundo rwawe, mu izina ryawe ryera, amen. amen amen. nk'uko rero banyarwandakazi twagiye tubigarukaho, niba mwibuka neza twagize impungenge cyane tubaza Pasiteri Bahati ibintu yarabaye nk'ushaka kudusogongeraho gatoya. turamubaza tuti, Bwana Pasiteri Bahati, nk'uko wabyivugiye waravuze uti igihe kirageze yuko mbasha kuvuga ibintu bimaze igihe kinini cyane nagiye nerekwa n'Imana. ibyo bintu hashize ngira ngo hashize ibyumweru bibiri ubaye nk'ubitubwiraho, ariko nubwo umaze iminsi mike witubwiraho, haci nanone nk'indi minsi mike cyane umuntu atavuga ko yari icyumweru tugenda twumva ibintu by'ubuhanuzi bigenda bivugwa n'iki. umuntu adashingiye kuri ibyo, ishingiye ku bihe tumaze iminsi tuganiramo ibyumweru bibiri birenga, ubaye nk'utubwiye ko uzatubwira mu ncamakeya iyerekwa wagiye wakira mu myaka yagiye ihita. uyu n'undi mwanya twongeye gufata kugira ngo ugeze ku banyarwanda ubutumwa wahawe, hanyuma tubashe kumva niba hari icyo twakora, niba ntacyo twakora. ijambo ni ryawe Pasiteri. murakoze muvandimwe Benwa, nk'uko nyine ubivuze mu biganiro by'ubushize nagiye mbasogongezaho. sinabasha kugira ibihe byo kwerura ngo mvuge mu by'ukuri ibintu maranye imyaka naranze kubivuga. ndasa nk'usubira inyuma gato mu myaka yahise. mu bisanzwe ninjiye mu iyobokamana mu mwaka wa za 1991, kandi ninjira mfite umuhate mwinshi n'ishyaka ryinshi mu ivugabutumwa.
ahantu hose amadini nakoranye nayo nari mu bayobozi mu leaders mu rwego rwa evangelization, kuyobora urubyiruko cyangwa se kuyobora za korale, abacuranzi, kuyobora ibyumba by'amasengesho, gukoresha ibiterane hirya no hino. Ibyo byaranze ubuzima bwanjye kenshi. Ariko muri za 1995 abanyarwanda baratahaga baturutse za Kongo, za Burundi, za Tanzania, hirya no hino mu mihingo yose y'isi. Twese twisanga hariya, tunezezwa no kumva yuko uko ababyeyi batubwiraga igihugu cyacu cy'u Rwanda ari igihugu cyiza, igihugu cy'imisozi, twacyumvaga mu mateka turi abana, ariko tunezezwa no kukibona amaso ku yandi. Gusa yewe nubwo nari nkiri muto atari cyane, ko ntibyambujije muri uko gusenga kwanjye kumva yuko ikirere ninjiyemo gitandukanye naho nari nsanzwe ndi. Ubuzima bwaratangiye, dutangira gushakisha ubuzima hirya no hino, imirimo y'amaboko n'ibindi. Ariko muri za 1997 nagize umuhate mwinshi wo gusenga. Uko iyo ngiriye ubuntu bwo kwegera Imana mu buryo bwo gusenga, hari ukuntu Imana ingenderera ikanyereka n'ibintu, nkagira amayerekwa y'ibintu bidasanzwe. Gusa sinjya nizera amayerekwa cyangwa se inzozi ngo mpite nihutira kuzivuga cyangwa se kuzamamaza, kuko hari ukuntu umwuka w'Imana yagiye ampishurira amoko y'inzozi. Inzozi ziramoko 3. Hari inzozi by'ukuri zituruka mu bitekerezo by'abantu, iby'umuntu yirirwamo, ibyo cerveau cyangwa se ubwonko bwe buba bwarikodinze nka mudasobwa, bukabibika bikajya bimugarukamo buri joro, cyangwa se aho ari hose bikajya bigaruka. Izo ni inzozi z'ubwoko bumwe abantu bagira, ariko bimwe abatabifitemo ubumenyi bakabyitirira Imana cyangwa se bakaba banabyitira Satani, ariko ari ubwonko bwa rikodinze miriye yaho umuntu aba ari, cyangwa se ikintu yashyizeho umutima cyane kikajya kimugarukaho. Hakabaho n'inzozi za kabiri z'ibitero bya Satani by'abadayimoni. Akenshi na kenshi abantu bari kure y'Imana cyangwa se badashaka kuba mu Mana, kwegera Imana mu buryo bw'amasengesho no gukiranuka no gukizwa, bari mu buzima busanzwe bw'iyi si, bagira inzozi z'abadayimoni. Abadayimoni nabo batera inzozi, bagenderera abantu mu nzozi, bakabatera inzozi bitewe n'ukwifuza kwa kamere zabo. Izo ni za kabiri. Hakabaho rero n'inzozi za gatatu ziza zivuye ku mwuka w'Imana. Izo nzozi rero ku ruhande rwanjye uko nteye, kenshi na kenshi ibishobora kuba ari inzozi narose ziturutse muri kamere yanjye, mu byo natekereje n'ibiki, nzibagirwa vuba. Ari nk'inzozi zije zivuye mu bitero by'abadayimoni se, nabyo mbyibagirwa vuba. Usibye ko sometime rimwe na rimwe yari nk'ibitero binyataka, bimbasha kunkangurira kongera gusenga Imana ngo ndebe izo ntambara ndi kurwana nazo mu mwuka. Ariko yari inzozi zije ziva ku mwuka w'Imana, kabone nubwo byatwara imyaka 25 cyangwa 30 ntizigera zimvamo. Uko kutamvamo rero ni ukuhe? Nuko zitaza rimwe, zizi inshuro nyinshi, zirantera kenshi, zikajya zigaruka. Ndibuka rero ko muri 1997 nagize inzozi. Icyo gihe ndibuka ko abo nari negereye b'inshuti zanjye twasenganaga n'umuryango, ntarazibabwiye mu buryo busanzwe by'ibiganiro, nabwo njye nagize inzozi, ariko zanteye amatsiko, zanteye gushidikanya, zanteye kudatahura impamvu. Izo nzozi narose rero ni izihe? Narose mbona mo Kigali, uriya musozi wa mo Kigali 1997, mwumva ukuntu ari na kera. Uriya musozi wa mo Kigali mubona mu yerekwa wabaye ikirunga nyakirunga kabisa. Ariko ikintu cyari gitangaje nuko kitarukaga ariya makoro, kiriya gikoma cy'umuriro, ahubwo cyarukaga imirambo y'abantu, cyaraturikaga kikazamura imirambo y'abantu.
iyo mirambo nkabona iranyanyagira mu mujyi wose wa Kigali kandi ikagera kure kandi nzitindamo nkabona abantu bari kwiyegeranya bagihunga bashaka ubuhungiro aho bahungira zintera ubwoba. Ndibuka umugabo w'inshuti yanjye narazimubwiye nabo biramucanga mbifata nk'inzozi nyine zije bisanzwe uko abantu barota ibintu bisanzwe. Ntago hashize igihe cy'amezi atari menshi ndota imvura, mbona haguye imvura mu Rwanda. Iyo mvura mu mateka y'isi sinzi ko hari n'igihugu iragwamo, kuko yari imvura yarituraga imisozi yose cyane cyane nkabona umujyi wa Kigali wose wararidutse, hari inkangu ibintu byose birasenyuka, intoki, amazu, amamodoka, ibiteretse muri Nyarugenge byose mbona biragiye. Mbona dusigaye turi abantu bake cyane ku gasongero k'agasozi karokotse hariya muri Nyarugenge, turi abantu bake cyane. Ubwoba, abantu batwawe amamodoka. Ndibuka ko nabonagamo na ziriya kamyo nini cyane za rukurura zitwaga Actros n'ibindi bikamyo bya dafu ibyitwa bya Scania. Ndasenga ndabwira Imana, ni Imana, shize ubugingo bwanjye mu maboko yawe, ko ndabona dushize ahantu, turapfuye turashize. Nisenga ayo masengesho yamvura irahagarara, ngo nkabwira abantu twari turi kumwe, nimuze tujye kurokora ibintu, dutabara abantu barengewe n'ibitaka n'amazi n'isuri yajyanye. Ariko abantu bari mbarwa, nta bantu bari bahari, bari bashize. Izo nazo ndazibika, nzibwira abagenzi banjye, sinigeze nzamamaza. Hashira igihe hongera hagaruka izindi. Ndota urubyiruko rwose ruri mu Rwanda, urubyiruko jeunesse, bahabwa imbunda, bahabwa uniform za gisirikare, bahabwa ibikoresho bya gisirikare. Haba imirwano, haba kavuyo k'imirwano, abantu bashaka aho bahungira bakahabura. Izo nzozi rero uko ari eshatu zose zagiye zintera gushidikanya kandi zingumamo, siko ntarotaga n'izindi, ariko izo zo zakomeje kungumamo. Aho nkajya mbwira inshuti zanjye, ngenda rota ibintu hano bizaba muri iki gihugu, sinifuza ko biba, ko muri igihugu gitekanye, igihugu gifite amahoro, igihugu kiri gutera imbere, n'ukuri gifite ishusho nziza mu mahanga. Why? Kubera iki? Umugabo umwe w'inshuti yanjye ntashobora kuvuga amazina, akambwira ngo erega ibyo bintu ni iby'umwuka, ngo nyamara ngo nanjye nkurikije uko mu mwuka ibintu bimeze, imbere h'iki gihugu hazaba habi. Izo nzozi hagiye hakurikira n'izindi, ariko nyuma haje gukurikira inzozi zo kubona mpora ndota Perezida Kagame nkamurota cyane, nkamurota turi kumwe, nkamurota dusangira, nkamurota tuganira, nkamurota turi inshuti, kandi nkatindana nawe. Nkagenda nkabwira abantu b'inshuti zanjye, ariko ndarota Perezida w'igihugu, ntituzinanye, ntabwo anzi, simuzi, kuki nkunda kumurota. We nanamurose hafi imyaka 8 yaragiye ndi kumurota. Bakambwira bati no, iyo warose umuntu umutegetsi buriya bishushanya kw'Imana kwishimira bikaza mu ishusho ye. Ubundi bakambwira bati buriya nuko peut-être hari icyo uzakora mu rwego rwa politiki, uzaba umujyanama w'abanyapolitike. Abandi bakansobanurira bati buriya ni umutwari Imana ibiguhaye ngo umusengere. Abantu bakavuga ibitandukanye. Ariko muri 2019 nagize izindi nzozi. Ndota indege nini, muri izi ndege za Boeing, izi nini zitwara abagenzi. Iyo ndege igera mu kirere cy'u Rwanda, Kigali, kandi iyo ndege yari itwaye guverinoma, abategetsi. Iyo ndege irasandara, ikubita hasi, iraturika, irashya, abantu barashya. Numva muri izo nzozi
ijwi rimbwira ngo uko ni uguhirima k'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ibuka ko muri izo nzozi nabonaga duhamagara abantu muze tujye kurokora abantu bari muri iriya ndege kuko bashize. Ibyo byabaye izo zangarutseho muri 2019. Ariko 2017 nibwo natangiye kubwira abantu babwira ni nyamara aho nibashaka bihane bakizwe bashake mu maso y'Imana, kuko icyo gihe nibwo nahawe ubutumwa ngomba kuvuga mu batura abantu bugaragaza nuko abantu bataye Imana. Nabuvuze muri 2014 ku magroupe ya WhatsApp. Rero abanyarwanda bagize ikibazo kimwe, bakunda Imana pe, ariko uko bakunda Imana bayikunze mu buryo butari bwo, bayikunze mu buryo bwa gikorora. Ni ukuvuga ngo abazungu, abakoroni baraje bitwa ko bazanye Imana mu bihugu bya Afurika, nyamara inyuma yabo baje ari ukuza gutwara amabuye y'agaciro no gukoroniza abaturage, badusigira Imana itariyo yo mu nyuguti za Bibiliya, badusigira n'imihango n'imigenzo by'amadini, uburyo abanyarwanda cyangwa abarundi n'abandi banyafrika bagomba gusenga iyo Mana abakoroni bazanye, nyamara ibyo bintu ari baringa atari iby'ukuri. Igihe abakoroni batanze independence cyangwa se babyita gute, kwikukira, sinzi mu kinyarwanda sinzi uko bita, mwaza kumfasha niba nibivuze neza, ubwigenge. Yes, barangije gutanga ubwo bwigenge, basigira abanyafrika, basigira u Rwanda, basigira u Burundi, za Kongo n'ibindi bihugu, uburyo abanyafrika bagomba gusenga Imana y'abazungu. Kiliziya Gatolika irabyimika n'imihango yayo, abaporoto, abarokore nabo baje, n'abaprotesta bose nabo bashiramwe imihango yabo. Abanyarwanda, abarundi n'abandi n'abakongomani n'abandi bose bayoboka Imana z'abaringa, zidashobora kubagirira umumaro, zidashobora kubarindira umutekano, zidashobora kubatera urukundo n'ubumwe n'ubwiyunge. Bigishwa ibya 10, bigishwa amaturo, bigishwa ibintu bidafite umumaro, bitabagirira umumaro mu mwuka, nyamara bakunda Imana. Ibi ngibi itubivuza abanyarwanda cyangwa se abantu abafana b'amadini, twumva nari ngo turarwanya amadini. Reka mbabwize ukuri banyarwandakazi, nta cyamadini yamariye abanyarwanda muri 59. Bapfuye, barahunze, batemewe inka, bakwiriye imishwaro, nta cyamadini yabakoreye, nta cyo yabamariye. Biragenda bigera muri 90 na 94, n'ubu nta cyamadini yabamariye. Abanyarwanda barapfa, abanyarwanda barasubiranamo, abanyarwanda baba impunzi, abanyarwanda baricwa, abanyarwanda baranyagwa, ariko nta cyamadini abamariye. 2017 rero nibwo natangiye ubutumwa bubwira abanyarwanda ngo nibave inyuma y'amadini, bisunge Kristo Yesu, bareke gufata abapastori n'abapadiri n'ayo mazina y'amadini ngo bayagire ibigirwamana, bayoboke amadini mu mihango yayo n'amategeko y'abantu n'inyigisho z'abantu bitari ibya Kristo. Ibyo narabivuze, ababyumvise barabyumvise, abandi badufata ukundi, baradusebya, baradutuka, ariko bwari ubutumwa bubwira abantu ngo Yesu Kristo ntago aba mu nzu zubatswe n'abantu, Yesu aba mu mitima. Yesu si wo kujya kubakirwa urusengero hariya ngo mumutereke hariya. Yesu ati urusengero rwe ni umutima wa muntu, ni ibitekerezo by'umuntu, niho Imana iba. Ntabwo abantu bashatse kubyumva. Tubahanurira n'ibi bya corona ko bizabaho, tubabwira muri 2017 imbere hari akaga, nimwitoze gusengera mu mago yanyu n'imiryango yanyu n'abana banyu. Nimba Imana itaba mu rugo rwawe, ntire mu muryango wawe, iyo Mana ya dimanche ijya kubakirwa insengero hariya ngo abariho mujya kuyisengera, iyo ni Imana ni nyabaki. Mwibuke 94 kubera ubujiji bw'abanyarwanda, genocide iba, abantu bari barihaye kuvuga ngo bazahungira ngo mu nsengero ngo z'Imana. Ntabwo interahamwe zabasangaga yose zikabica, abapasiteri ntibabatangaga. Banyarwanda, abanyarwandakazi, nta Mana iba mu nsengero zubatswe n'abantu.
imana iba mu mitima y'abantu. Ushaka wese kubona gutabarwa no kurindwa nasengera imana mu mutima we no mu rugo rwe, ayimike iganze itegeke. Ubutumwa twarabuvuze, ababyumvise barabyumva, abandi batwumva nabi. Twahishuye iby'amadini tubivuga mu buryo burambuye. Nk'uko umugore atasangira n'abandi bagore umugabo we, nk'uko umugabo atasangira n'abandi bagabo umugore we, niko n'Imana ari iyawe ku giti cyawe n'urugo rwawe n'abana bawe n'umuryango wawe mu nzu yawe. Ibi ni byo abantu badashaka kumva. Rero ntabwo biteye kabiri muri ibi biganiro twatangiye muvandimwe Benoit, za nzozi narose muri 97 nta byumweru bitatu zongeye kugaruka. Ahangaha noneho turi kuvuga mu byumweru bitatu bishize ndongera ngira irindi yerekwa. Iryerekwa noneho ntabwo nabonye ikirunga kimwe, nabonye udusozi twose twa Kigali twahindutse ibirunga. Noneho biri kuruka amakoro, umuriro ugatembera nk'uruzi hagati mu misozi, mu bibaya, ahantu hose haboneka ko ari mu bishanga amazi ashobora kunyura, hose hahindutse umuriro. Abantu bagashaka uko bahunga bakabura aho banyura, bagasanga ahantu hose umuriro wabatangatanze. Ibi ngibi iyi Imana ijya kwerekana ibintu ntabwo ibyerekana mu buryo buri clear busobanutse, ibyerekana mu buryo bw'amayobera. Niko buriya na Daniel yagiye yerekwa iby'intambara zizabaho z'abami, yarotaga inyamaswa enye zizabaho zigaragaza ubwami bukomeye buzasimburana, yarotaga isekurume y'ihene irwana n'isekurume y'intama. Byahishuwe Yohana nuko bagiye barota ibintu bidapfa gusobanuka by'ubwira. Rero mu masengesho yanjye sengera abanyarwanda n'u Rwanda, nabajije Imana n'Imana, ahantu barazira iki? Kuki imbere haboneka akaga katari, haboneka ibyago, haboneka amakuba? Umwuka w'Imana yanganirije ibintu bimwe. Dusubiramo mu byo twavuze mu biganiro by'ubushize, sinabyo byifuzo byanjye ko ibi bintu narose biba, oya. Birashoboka ko abanyarwanda bashatse kwisubiraho bakwisubiraho, ariko si n'abanyarwanda b'abaturage basabwa kwisubiraho. Oya, abaturage ari victime. Nibyo babindi baca umugani ngo aho inzovu zirwanira ngo ubwatsi nibwo buhababarira. Ukwihana ntabwo kuri ku baturage, ukwihana kuri ku nzego z'ubuyobozi bw'igihugu, kuko abayobozi aho bajyanye abaturage niho bajya. Abaturage nubabwira gukundana bazakundana, nubabwira kubahana bazubahana, nubabwira kwicana bazicana, nubabwira gusubiranamo bazasubiranamo. Abaturage ni nk'intama zijyanwaho umushumba ashatse kuzijyana. Rero abaturage iyo baramutse babaye babi, amategeko cyangwa se leta cyangwa se guverinoma, inzego z'ubuyobozi zirabahana. Ariko nimba inzego z'ubuyobozi arizo zikora ibibi, zigakora ibyangwa n'Imana, ibyangwa n'Uwiteka, zigahemukira aba baturage, izo nzego z'ubuyobozi zizahanwa nande? Aho rero niho hakomeye. Aho niho Imana ihaguruka ikagabiza igihugu ibyago n'amakuba. Hari amagambo nkunda kumva abantu bavuga ngo ibyabaye ngo nibikabe, ngo jenoside yarabaye ngo ntizongere kuba. Nta kambabwire abanyarwandakazi, ibyo murabyibeshyaho cyane. Icyatuma jenoside itongera kuba, ubwicanyi butongera kuba mu gihugu cy'u Rwanda, ni inzego z'ubuyobozi ubwazo kwisubiraho zikikosora, guhera kuri perezida wa repubulika kugera kuwo hasi, bakihana bagaca bugufi, bagasaba abaturage imbabazi, cyangwa se bakegura, ubuyobozi bugafatwa n'abandi bakunda abaturage, badahemuka, batica, batarenganya, batarya ruswa, batabeshya, badashimuta, badakora amabi yose, batibona, badasuzugura, bakagarura umutima wo kubaha Uwiteka, babikorera abaturage babo. Uko niko kwihana. Bitari ibyo abantu batinya nibyo bizasubira bikabaho.
mu gusenga rero nicyo kintu Imana yambwiye. Nk'uko Imana arambwira ngo inzego z'abaturage baziha, abagomba kwihana ni inzego z'ubuyobozi bw'igihugu. Kuko mu rwego rw'ubuyobozi hari ijambo ngiye kuvuga ryabonetse mu gitabo cy'abami. Reka turebe igitabo cy'abami, niryo jambo nahawe. Abami ba kabiri, reka tuharebe twihuta mbone kujya mu bindi. Abami ba kabiri igice cya 16, igice cya 22, igice cya 22 umurongo wa 16. Umviriza uko avuga. Aragira ati Uwiteka aravuze ngo dore nzateza ibyago aha hantu n'ahabatuye, nk'uko byanditswe mu magambo yo muri cya gitabo yose umwami w'Abayuda yasomye. Kuko banyimuye bakosereza izindi mana imibavu, bakandakarisha ibyo bakoresha amaboko yabo byose, nicyo gitumye uburakari bwanjye bukongerezwa aha hantu ntibuzinywe. Ngiryo ijambo abanyarwanda bahabwa mu bihe nk'ibi. Ibyaha rero ni bibiri. Abaturage bogeje leta bayishyira hejuru, barayizamura bayigira akagirwamana, umuntu bamugira umucunguzi wabo n'umukiza wabo. Imana barayirakaza, Imana iteshwa agaciro, iraminimizwa, irirukanwa, ishyirwa ku ruhande. Icyo nicyo cyaha cy'abaturage. Icyaha cy'inzego z'ubuyobozi nubwo buriganya no kubeshyana n'isubiranamo no gutoteza abaturage no kubagirira nabi. Ibyo nibyo bimaze kuzamura uburakari. Ndangiza rero, ikirere cy'u Rwanda gitwikiriwe n'imbaraga z'abadayimoni, kandi si abadayimoni bato bato, n'abadayimoni bakaze. Nibo bari kuvuyanga ibintu, bakavuyanga imitima y'inzego zose kugira ngo biganishe mu isubiranamo, wa muriro Imana ihishura uzasohore. Rero muvandimwe Benoit, ntatinze mu magambo ntizimbye, ngibyo muri rimwe nabitse imyaka myinshi nanga kubivuga. Ubu nibwo mbona yuko nagiye mbivuga, yego muri bamwe na bamwe mbibabwira, ariko sinabivuga neruye, ariko ubu ngubu ngize amahirwe yo kubyerura. Rero nasaba abanyarwanda n'abanyarwandakazi, inzego z'ubuyobozi bw'igihugu, amahoro ari mu maboko yabo, ariko n'intambara iri mu maboko yabo. Amahitamo rero ni ayabo. Amagambo yanjye akaba ari ayo ngayo muvandimwe Benoit, kiretse nimba hari ibyo ushaka kumbaza. Urakoze cyane Pasiteri Bahati. Mu by'ukuri iyo umuntu yumvise amagambo avuga ku gihugu cyacu, hari naho umuntu ahera yibaza niba hari ikibazo ashobora kuba yabaza. Usanga ari ibintu biremereye cyane, ariko reka nkubaze gusa ikibazo kimwe. Ntekereza yuko iyo umuntu yumvise ibintu nk'ibi ngibi yibaza byinshi mu gihumbi kimwe, nk'uko wari watangiye ubivuga. Kuko mu by'ukuri wavuze uti wowe ubwawe muri 2017 watangiye kwigishiriza abantu ko abantu bakwiye gusenga Imana bakayisenya ushingiye wenda kuri rya jambo ryanditse igihe Kristo ngo bamwerekaga imisozi myiza n'iki naho urusengero rwubatse. Ati igihe kirageze yuko abantu batangira gusengera Data mu kuri no mu mwuka. Aho watangiye wigisha abantu ko mu by'ukuri none igihe kigeze ko abantu bareka kumva inyigisho zikomoka ku madini, amazu arimo yubakwa meza n'iki, ahubwo bakegera Uwiteka bakamusengera mu mutima, bakamwegera neza. Nibaza ko ari cyo kintu wari watubwiye urimo uduha nyine ubuhamya ubwo ibintu bimwe wagiye werekwa.
none ukomeza unarangiza uvuga uti abanyarwanda banakagombye kureba ko igihe cyo gusenga imana atari ukwirukankira cyane mu mazu, usibye ko bitabujijwe abantu bashobora kuyisenga koko, ariko urangije utanga urugero ntekereza ko abantu bose bagombye kunaruheraho, aho wagaragaje ko cyangwa se wavuze ko muri 1994 igihe mu gihugu cyacu habaga jenoside, cyambere abaturage bumvaga ko bagomba gusengera ahantu hari Imana, bagomba guhungira ahantu ngo hari Imana mu mazu cyangwa se mu madini cyangwa se mu makiriziya cyangwa se mu nsengero nk'uko abanyarwanda bakunze kubyisha. Uyu munsi iyo twibuka abanyarwanda bapfuye muri jenoside yakorewe abatutsi, akenshi hari igihe abantu bagaruka kuri ayo madini yagiye asenywa, agiye akubitwa hasi, abakristo barimo, abaturage barimo, ndetse n'ubu hari amadini amwe rwose ataremerewe kubakwa kugira ngo asanwe, yabaye nk'ikitegererezo cyangwa se nk'inzibutso. Ibyo abanyarwanda turabizi, nta n'uwaca ku ruhande ngo agire icyo bivugaho. Utabizi wenda n'utazi amateka y'igihugu cyangwa avuye mu gihugu cyacu ari umuntu muto cyane. Ibyo rero byarabaye, abanyarwanda barapfa barashira, ndetse hagiye hanabaho ubuhanuzi, hagiye havugwa ibintu byinshi ku byerekeye ubuhanuzi butandukanye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda. Rero nkiri kuri icyo kintu nibaza, agahugu kacu ni gato cyane, ni gato cyane ugereranyije n'ibindi bihugu byinshi, si ko konyine gatoya ariko ni gato cyane ugereranyije n'ibindi bihugu. Pasiteri Bahati, ibintu bivugwa ku gihugu cyacu uko bwije n'uko bukeye, tujya gutangiza ijambo ry'Imana mu kanya twashyizeho ka clip gatoya cyane gahamagarira abantu gusenga, gahamagara abantu guhamagara Imana. None iki kintu gihora kiza kivuga ko abanyarwanda bazashira, kwera ikibeho mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, niba waragize akanya keza ko gukurikirana ibintu, ni iyihe mpamvu mu by'ukuri u Rwanda rero rukomeje kurebwa cyane n'amaso umuntu yavuga yuko ari ay'ijuru? Murakoze. Murakoze, reka mbanze usobanure kuri iki kintu. Ntibatwumve nabi abadukurikira nk'aho tubabuza kujya muri ayo madini yabo atandukanye, ariko rero amadini asenga Imana mu buryo butandukanye, adahuriza hamwe imyizerere n'umwuka umwe n'umwami umwe, ntabwo biva ku Mana. Imana ni imwe, umwami ni umwe, kwizera ni kumwe, umwuka ni umwe, ntabwo ari 2, 3, 4, 5, 6. Ikibazo gihari rero gikomeye, nubwo abantu bakomeza kujya mu madini basenga, ntabwo iyo misengero Imana iyumva. Baba bagiye nko mu biteramo, baba bagiye kugira ngo batakaze amasaha, aho bisiga bakakubita za make-up, amakositime, imikenyero, imishatsi, basi bakajya gukora ibyo, ni nko mu birori en fait. Ariko si ukuvuga ngo barasenga ngo mu mwuka no mu kuri ngo Imana ibyumve. Ibyo byo mushaka mu binkundire cyangwa mu binyangire, uko niko kure. Ntabwo Imana irimo ibice. Imana ni imwe, umwami ni umwe, umwuka ni umwe, umwuka wera ni umwe, ijambo ni rimwe, kwizera ni kumwe. Ibyo babyumve neza. Kujya guterana si cyo kibazo, no kujya gukora iyo mihango y'amadini si cyo kibazo. Ikibazo ni uwo mutima udasabana na Kristo mu by'ukuri, ahubwo birimo uburyarya. Kuri icyo kibazo rero ubajije uti abanyarwanda kuki agahugu ari gato, ibyo bintu byose bibi byago byerekeza ku Rwanda. Reka nkubwize ukuri mwene muvandimwe Benoit, ntureba bino bihugu bikikije u Rwanda, ufate za Tanzania, za Kenya, za Uganda, ufate meme na za Burundi, reka nzishyiremo, meme na za Kongo, nubwo Kongo irimo akavuyo kenshi, ariko n'ibindi bihugu. Buriya ibi bihugu by'ibituranyi cyangwa ibihugu biri hirya no hino, hariho ikintu cyitwa ubumuntu. Nibura inzego, abayobozi b'igihugu, guhera kuri ba perezida b'ibyo bihugu umanuka mu baturage, hari ikintu cyitwa ubwubahane buhari. Nibura umuntu ukize, umukire, umusirikare, umunyacyubahiro, umucuruzi ukomeye, ntibimubuza kubaha umukene, ntibimubuza kubaha umuturanyi we ukennye, ntibibuza kubaha umukarani, kubaha umuboyi, kubaha ugendesha rugabire, ntibibuza kubaha umunyonzi w'igare, umumotari, ntibibuza. Barubahana uko biri kose. Umuco w'ibyo bihugu
abaturage baracyafite ubumuntu bwo kubaha abaturage baciriritse. Ariko abanyarwanda reka nkubwize ukuri, bafite ikibazo aho bari hose, gusuzugurana no kutubahana. Ukomeye yumva yagirira nabi uwo aruta icyubahiro, cyangwa se uwo aruta amashuri, cyangwa aruta amafaranga. Ni ukuvuga ukomeye, umukire arasuzugura umukene. Aho abakene batuye, abakire barabasagarira bakabasenyera. Kandi ibyo birakorwa n'inzego z'ubuyobozi. N'indi nzego z'ubuyobozi zidaha agaciro abaturage bazo, abakene n'abapfakazi n'imfubyi ngo barengerwe n'abo bayobozi, nta kindi uko bigenda bigwira, akarengane kagwira, niko bizanira umuvumo igihugu. Biragoye kuzabona ibi bihugu bindi biza bigasenyera abaturage bikabajugunya hanze, birabanza bikabategurira aho bizabashyira. Ndetse bijya no mu nzego z'amategeko, mu nkiko, abaturage bakaburana na leta bakayitsinda ikabishyura. Ariko ibyaha biri mu karere k'ibiyaga bigari si uko bimeze. Leta ishobora gusenyera abaturage ikabangaza bakajugunywa hanze, n'utuzu twabo twose bagasenya, tugakubitwa hasi. Umusirikare araza akarasa, uwitwa ngo ni ucunze umutekano, abandi bararirondo bakaza bakica. N'akavuyo, ni ukuvuga nta bwubahane buhari. Ntibitaye ngo uri umupfakazi, ntibitaye ngo uri imfubyi, ntibitaye ngo uri umukarani se, uri umunyonzi se, uri umumotari se, uri igiki. Ibyo rero nibyo bitera Imana umujinya. Kurenganya abapfakazi, kurenganya abakene, kurenganya imfubyi, niwe wakabatabaye, ahubwo niwe uri kubarenganya. Sasa uwo muco ni muri mu nzego z'ubuyobozi bw'abanyarwanda, birazima uzazana umuvumo ku gihugu. Si Imana rero izabibiteye, ahubwo ni ko akunda abantu bimika Satani akabakoresha, kandi umusaruro wa Satani ni ukwica, ni ugusenya, no kurimbura. None se Imana niyo yonyine irengera umupfakazi, niyo yonyine yarengera imfubyi, niyo yonyine yarengera umukene. Uwo mukene n'imfubyi n'umupfakazi nimba bari mu gihugu ari na benshi, baziyambazana, bazaregera uwo baregera se? Kunda nimba inzego z'ubuyobozi nizo zakabatabaye, akaba arizo zibarenganya, bazatabarwa nande? Nibaza yuko nujya mu bihugu bindi ukajya kureba abaturage baho, za Tanzania, za Uganda, za Kenya, n'ahandi, uzasanga uburyo guverinoma zabo zubatse, amategeko afata abaturage bose imbere ya leta bakangana. Niyo umuministre, umuambasaderi, umumajoro, umukoroneri, uwo ari wese ukomeye, umucuruzi, iyo arenganije wa mukene, n'abandi baturage barahaguruka, ahubwo wa mukire cyangwa se wa muntu ukomeye warenganije umuturage akajyanwa mu mategeko, agahanwa kandi akishyura. Urumva rero ikibazo gihari, ako karengane kazakosorwa n'iki? Nuko kazagomba gushyirwaho iherezo, bitewe nuko abantu bararushaho kwiyongera, barira bataka, bashaka uwabarengera n'uwabatabara. Ibyo rero nibyo nakubwiraga kare, yuko nimba abaturage barenganijwe, bakarenganywa n'ubutegetsi, ubwo butegetsi buzahanwa nande? Ninde uzabukosora? Ninde uzabubwira gushyira ibintu ku murongo? Ari bwo bubikora. Ari abaturage babikora ubwabo ku bwabo, leta yabahana. Ariko nimba ari inzego z'ubuyobozi bwa leta zibarenganya, iyo leta izahanwa nande? Ngayo nguko rero amateka aragenda yisubiramo. Mu gihe cya leta ya Habyarimana, abaturage bariho icyo gihe bigizaga y'abatutsi bakabashyira ku ruhande. Yego nubwo abatutsi bacuruzaga bakagira gutari ukurikije amateka, bakubwira ngo nta mashuri bemererwaga, mu nzego za leta ntibemererwaga kuba mu gisirikare, kuba mu biki ako karengana. Abandi babaga bari mu mahanga barira baboroga bati Imana tuzataha ryari, tuzagera iwacu ryari, kimwe n'abisi rero ko bahoraga baboroga ngo bave muri Egiputa. Igihe kiragera barataha, bageze mu gihugu. None bageze mu gihugu, barariye barahaze, bageze i Kanani barariye barahaze, barijuse, hakubahana,
hagushyira hamwe hagukundana dayimoni y'amacakubiri iraje bamwe baranena abandi barapyinagaza abandi barasiribanga abandi ni ukuvuga ngo ibintu birarushaho kugenda biba bibi ibyo rero nibyo bigenda bigasohoza ya mayerekwa abantu bagenda bagira ndibaza ko ibyo mvuze sigege nyine wabyeretswe hari n'abandi benshi bagiye babyerekwa cyangwa se bagiye babirota wabikusanya ugasanga ayo mayerekwa namwe hari n'ababihanuye kuva na kera ibyo rero kugira ngo bikosorwe ni uko inzego z'ubuyobozi zica bugufi zikavuga ziti twisubireho dusabane imbabazi tugirire abaturage neza tubaha agaciro kabo igihugu gitembemwe amahoro kugira ngo ibyabaye bitazongera kuba uko niko nagusubiza muvandimwe Benoit. Urakoze cyane Pasiteri Bahati, ibisubizo byawe biranyuze, ntabwo numva ko nshobora kongera kugira ikintu nakubaza kuri iyo ngingo. Ubwo niba nyuzwe abadukurikira namwe niba munyuzwe Imana ishimwe, mukandi mwaza baza cyangwa mugatanga ibitekerezo cyangwa ibibazo byanyu ku buryo bufatika, noneho rero tukagerageza kureba ukuntu twakongera gusubira mu bibazo mwagiye wenda mwifuza ko tugarukaho. Icyo nabwira abadukurikiye ni uko iyi ngiyi ni radiyo Iteme, ni radiyo y'urunana ruharanira impinduka. Tukaba rero twifuza ko abantu bose bumva bafite ubuhamya cyangwa bashaka kugira icyo bakora ku musanzu w'ibiganiro byacu, cyane cyane iyobokamana na politike, ko uwaba ashaka ijambo uwo ari we wese aho yaba aherereye ahawe ikaze kugira ngo aze gufatanya na Pasiteri Laurent Bahati. Rero nkiri kuri icyo kintu kijyanye n'impamvu u Rwanda ari rwo rukomeje kurebwa cyane cyane mu buhanuzi, icyo nakongeraho Pasiteri Bahati, nibyo koko hari ikintu cyitwa ubwibone, amacakubiri ku banyarwanda. Mpereye wenda kuri icyo ngicyo cy'amacakubiri mu Rwanda, reka mbanze mu banyarwanda icyo naheraho ni kinagaragarira amaso y'abanyarwanda hano hanze. Hano hari abanyarwanda barimo bashakisha ubuzima kugira ngo babashe kwiteza imbere n'imiryango yabo, bagere ku byo bifuza, ariko hari ikibazo usanga kenshi gikomoka ku mitegekere mibi y'ubutegetsi bwacu bw'igihugu, biragenda bikagira ingaruka, bikabyara urwango ruremereye, aho usanga hanze ahangaha hari abantu bitwa ko batavuga rumwe na leta y'u Rwanda, hakaba n'abandi bitwa ko ari intore. Ibyo bice bibiri hanze ntibikundanye, ntibirebana, ntibyumvikana, kandi ni abanyarwanda bagiye gushaka ubuzima. Iyo ugiye kureba ibyo bice bibiri bidakundanye, wakwibaza bipfa iki? Ko ushobora gusanga udakundanye n'undi iwabo ari mu majyepfo undi ari mu majyaruguru, badahana imbibi n'igihugu n'amasambu yabo. Nta hene, nta nka, nta nkoko, nta tungo rijya kwibasira umuturanyi ngo avuga ati tungo ryawe ryaje mu murima wanjye rirawangiza, rirya ibihingwa n'ibiki n'ibiki. Ariko ugasanga icyo abo bantu bapfa, niyo wamubaze waba hatuye n'undi hatuye ntawe uzi aho mugenzi we atuye. Ndavuga iwabo mu Rwanda. Yewe hari n'abadafite na gahunda yo kuvuga bati mfite inzu mu Rwanda, mfite n'iki. Ariko urwo rwango, ayo macakubiri akomoka ku bategetsi bacu b'igihugu, ntekereza ko nacyo cyaba ari kimwe mu bintu Imana irakariye. Ibi birahari mu banyarwanda, wenda simbizi ahandi mu bindi bihugu, ariko ni ikintu kigayitse, ni ikintu gituma abanyarwanda mu by'ukuri barimo bisanga barenga umupaka, barenga n'urugero, ku buryo mu by'ukuri wa mugani Imana kurakarira abantu nk'aba ngaba bitaba ari igitotsi, bitaba ari ikintu kibi. Si ibyo gusa, hari ikintu Pasiteri Bahati abaye nk'uvuga mu kanya mu bintu agenda asubiramo, usanga ari ibintu mu by'ukuri bikorwa, ibintu bihari, ikintu cyitwa ubwibone. Ubwibone ni ikintu cyeze gikomeye. Umunyarwanda arapfa,
abantu baba bagiye gushyingura akaba ari wo mwanya mwiza akora kuri wa mwenda udasanzwe, akaba ari wa mwanya mwiza wo gufata imodoka yihenze, yarangiza agashaka kwigaragaza kurusha gutabara. Iki ni ikintu kimaze iminsi kigaragara ahantu hose, abantu bakaboneraho umwanya wo gusabana, kwerekana ko badaherukana, ariko mu by'ukuri umwe yereka mugenzi we ko afite icyo arusha abandi, kandi mwagiye gutabara umuryango wahuye n'akaga. Banyarwanda, banyarwandakazi, ubwibone burakaze mu banyarwanda, buteye isoni. Umuntu arerekana uko ateye, arerekana icyo adasanganywe kugira ngo yereke mugenzi we ko afite icyo amurusha. Ibyo ni ibintu byeze mu banyarwanda. Urakoze cyane Kindi. Iyo ugiye kureba amakwe nari mbivuzeho, aho abantu bataha amakwe, abantu bararwanira imyanya y'imbere, abantu barashaka kugaragara, nubwo hari abananiwe, nubwo hari abafite inzara n'abafite ibibazo, ariko abakomeye barimo barashaka kugaragara mu myanya y'imbere. Bantu b'Imana, ko mwagiye kwishimira ibirori by'abana banyu, mwagiye kwishimira ibirori by'inshuti, icyo kintu cy'ubwibone mwakigabanyije, ko muzi ibibazo mufite mu mazu yanyu kurusha kugaragaza ubwibone. Si ibyo, kangaruka ku kintu cyitwa Rwanda Day. Hano mu mahanga hajya havuka ikintu cyitwa Rwanda Day, aho Kagame aza kubona n'abanyarwanda rimwe mu mwaka. Ubu byarahagaze kubera corona, corona. Ariko abanyarwanda bava imihanda n'imihanda baje kwibonekesha, kwigaragaza, ushaka kwibonekesha. Ibintu byafashe indi sura, umuntu aje kwigaragaza gusa kurusha kwishimira ko ari umunyarwanda, kurusha kwishimira yuko Imana yamurinze akaba ariho, kurusha kwishimira uko abantu babayeho neza. Abantu bafite ibibazo bikomeye, bananiranywe n'abana, abantu bafitanye ibibazo mu miryango, mu nzu, ariko abantu barimo baribona, barigira ibintu bidasanzwe, kurusha kujya gushaka umuco wacu, kurusha kugira ngo tubashe kuba umwe. Ibi bintu biteye isoni koko, kandi ntekereza ko wa mugani wakurahuriraho umuriro ukongora, ashingiye ku bugizi bwa nabi n'ubugome n'ubwibone. Ntekereza ko Imana itaba yibeshye, kandi Imana ntijya yibeshye. Icyanyuma kuri iki ngiki, Pasiteri Bahati aravuze ati akarengane gakorerwa abana b'u Rwanda gakorwa n'ubuyobozi bw'igihugu. Hashize iminsi twumva abantu bataka, abo ni abake dushoboye kumva, aho umuntu ataka avuga ati ndashaka umuntu wanjye wishwe na leta mumushyingure, bakambwira ngo ntago nza aho ari, ngo baramutwaye ngo ujya kubaza uriya, yajya hariya ati sinzi icyo mumubwira, yajya hariya. Ibyo bintu bibabaje Uwiteka, nanjye niko ntekereza. Sinumva kuva kera, kuva isi yaremwa, umurambo urubahwa, ariko biteye isoni banyarwanda, banyarwandakazi, aho leta yacu irimo noneho ifata agatama k'umuntu, iriho ifata abanyarwanda, leta yacu ikabica, yarangiza ikajya kujya kwica n'abasigaye. Ni ibintu biteye isoni, biteye agahinda, ni ibintu bibabaje birenze. Imfubyi n'abapfakazi barimo barataka, bararira, amarira yabo arakizwa nande, arahozwa n'abandi, ko leta ariyo yakagombye kubatabara. Muraho muramaranira gusa kugira ngo muri iby'abandi, muraho muramaranira kugira ngo mwambure na duke twari dusigaye mu banyarwanda tugende. Uwiteka nabamanuriraho umuriro koko agize umujinya, ntabwo uzaba ari umuriro w'ubusa. Turabwira leta y'u Rwanda, mu kanya mwumvise ukuntu abantu barimo basaba ngo kuki dusengera abantu ngo bo kwicwa, kuki dusengera abantu ngo bo gufungwa, kuki dusengera abantu ngo bave muri gereza, kuki tubisengera kandi ari uburenganzira bwo kubaho. Ntabwo Imana yaremye umuntu kugira ngo yicwe, ntabwo Imana yaremye umuntu kugira ngo abeho nabi. FPR ni muvani inkota mu bwubatsi, muyisubize mu bwubatsi. Abanyarwanda barababaye, bafite agahinda kenshi. Tekereza rimwe na rimwe, nanjye ndabivuga nk'umuntu, wenda n'ubu buhanuzi bunavugwa, nta gahinda abantu bafite, wenda niko nibaza, cyangwa se birashoboka ko ari n'ubuhanuzi, ariko abantu barababaye kubona mwica abantu, mwarangiza
mukajya mukirwa mwihisha mukabwira abantu ngo agahinda kagiye kuzakubica ngo kuba tujye kubicira abantu mukanabyigamba murirwa mwica abantu ku manywa y'inyango reka no gutinda ku magambo. Pasiteri Bahati, dusoza ikiganiro cyacu ko twifuze ko kitagomba nibura kurenza isaha, hari ijambo wenda waba wibagiwe cyangwa ari cyo ushobora kuba wakongeraho noneho tugasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ijambo ryo Pasiteri. Urakoze. Ijambo nasohorezaho ni rimwe gusa. Buriya amateka y'Abisirayeli bagiye bagira inzego z'ubwami butandukanye n'ibikomangoma n'abatware, ariko babonekagamo abami n'ibikomangoma cyangwa abatware batubaha Uwiteka, badashaka kugendera murongo Imana ishaka ngo bakunde abaturage babo, babagirire neza, bateze imbere, bubahe iyo Mana. Imana yakoraga yabakuragaho amaboko, inkota ikabarya. Ndetse umuhanuzi akabibabwira mbere y'igihe. Yeremiya arabihanura mbere y'igihe, Ezekiel arabihanura mbere y'igihe, ba Eliya bagiye babihanura mbere y'igihe yuko ibintu biba bikaba nyuma, bamwe bakanabica, abandi bakabafunga, bakabagirira ibyamfurambi kuko bababwira igiye kubaho. Iyo umuhanuzi avuze ibizaba ku gihugu, si uko aba yifuza ko biba. Mutwumve banyarwandakazi, ntabwo ari byo twifuza ko biba, turifuza ko bitaba. Habonetse uburyo bwose bwo kubihagarika ntibibi, nicyo cyaba cyiza. Ariko kuko abantu basigaye bafite imitima nk'iy'Abisirayeli y'agasuzuguro n'inzangano no kutumva, ibyo banga nibyo bizabaho. Rero nshaka kubabwira ndangiza ngo aho bigeze birasatira ko ubuhanuzi bujya mu bikorwa. Nabivuze ndabisubiramo, igishobora kubihagarika ni kimwe, ni uguhera ku mutwe wo hejuru kumanuka, kwicara kavuga bati Mana twagucumuyeho rwose, twakoze ibidakwiye gukorwa, dushyizeho politike yo kurengera abaturage no kubahana no kubasubiza ibyabo no kubashumbusha no kubasaba imbabazi, ibintu bigahindurwa bikajya mu buryo. Atari ibyo, uko ibyaha byiyongera, uko ubugizi bwa nabi bwiyongera, uko urugomo rwiyongera, uko guhemukira abantu kwiyongera, kurasatira amahanuzi gusohora, kuko icyo umuntu abiba nicyo azasarura. Hari ndangiza, umwami yitwa Dawidi yari afite abagore ari n'umwami, hanyuma yari afite umuturanyi we w'umusirikare witwaga Uriya. Umugore wa Uriya ajya muri dushe koga, ngo Dawidi ari hejuru mu igorofa amubona ubwambure, aramwifuza kandi afite abandi bagore. Arangije atumaho ingabo ze ngo nizigende zimuzanira uwo mugore. Baramumuzanira, Dawidi amuhindura umugore w'umugabo watabizi. Nta bintu biri kuba mu karere bikorwa n'inzego z'ubuyobozi bitari biblike, narabibabwiye biri biblike. Amaze kumugira umugore, umusirikare we atanabizi Uriya ashaka kugira ngo apfukapfuke icyo cyaha kitazamenyekana, acyura umugore ku nguvu mu ibanga, aratekinika. Uriya y'amatekinike yose ari biblike, yatangiye kuva kera. Ahita abwira umukuru w'ingabo ati nimujya ku rugamba ushyire Uriya imbere bamwice kugira ngo nzungure umugore we. Arabikora, umusirikare we arapfa, acyura umugore we. Ako kanya Imana ibibwiye umuhanuzi, genda umubwire, wanza ritwaga Nathan. Amucira umugani, umuntu yari afite intama nyinshi, abona abashyitsi, hanyuma ategeka ko agatama k'umukene w'umuturage we ariko babagira abashyitsi biwe. Abaza Dawidi ati umuntu akoze nk'ibyo wamugenza gute nk'umwami? Ati uwo muntu aragapfa aragatsindwa, akwiye kwicwa. Umuhanuzi ataramubwira ati rero ni wowe, ufite abagaragu, ufite byose, ufite abagore b'abamikazi, ariko urarengereye, uragiye ufashe umugore w'umuturage wawe Nyarucari, umugizi wawe, umuturage uramwishe. Ati rero mviriza mubwire, igihano Imana iguhaye nuko ubwami bwe buzacikamo ibice bibiri. Ibihano Imana yamuhaye bya mugiga, iby'inzara n'iby'iki byose, Dawidi yananiwe kugira icyo ahitamo, arasenga ngo arebe ko yababarirwa. Kandi aravuga iti oya, ibyo wabibye amaherezo bigomba kuzatanga umusaruro.
abisirayeli bahise babonamo ubwami bubiri bucikamo kabiri, bwa ubwami bumwe haza ubwami bwa Isirayeli n'umuryango wa Yuda, Rehobowamu na Yerobowamu. Ingaruka z'ibyo abayobozi bakora bigomba kubaho, mwabyanga mwabyemera. Darangije rero ubutumwa twabutanze, ababwumva neza Imana ishimwe, ababwumva nabi kandi ibyo ntibitureba. Icyangombwa nuko dusohoje ikimana yatweretse. Imana ibagirire neza abanyarwanda abanyarwandakazi, ariko twakwifuza yuko habaho guca bugufi, bitari uko akaga kari imbere, kandi abanyarwanda bazarokoka icyo gihe, bazaramya Imana, bazasenga Imana, bazagira ubumwe n'ubwiyunge, bazakundana, bazubahana, ibyo bihe bazaba binjiyemo. Ariko puro mu mabyo muvuze biragoye, kuko kamere zimaze kurenga akarimbi. Wa murongo utukura ujye uvugwa barawurenze ubwabo, uburyo uw'Imana yashyizeho barawurenze, ahubwo bikira uwo batagomba kurenga, ariko uw'Imana wo wararenzwe kera. Ngayo nguko rero nta kundi tuzakomeza dusenge, ariko icyo ndangirizaho nuko uwubaha Imana wese akishyira mu maboko ya Kristo, Kristo azamurinda ibihe bibi bigiye kubaho. Imana ibagirire neza. Murakoze cyane Pasiteri Bahati. Nkaba nizera yuko Imana nikomeza kutugirira neza. Ikiganiro ubutaha nanone tuzongera kugikora nk'uko bisanzwe, nanone kandi turongera kurarikira abanyarwanda hirya no hino abumva bagerageza kuparticipa mu bitekerezo no mu biganiro bica kuri radio Iteme, cyane cyane kuyobokamana na politike. Muhawe ikaze. Nk'uko rero mubizi banyarwanda abanyarwandakazi, ikiganiro tubategurira buri wa mbere nanga tugisoreje, tukaba tubararekira ikiganiro cyo kuwa gatatu nk'uko bisanzwe, nacyo ikiganiro kibanda ku nsanganyamatsiko urwatubyaye. Nkaba rero mbararikira ko ikiganiro nk'uko bisanzwe nanone kizaba isaa moya za nimugoroba mu gihugu cy'Ubufaransa i Paris, ndetse no mu Rwanda i Kigali. Muzakitabire muri benshi. Ndabashimiye rero abadukurikiye, kandi ndashimira cyane Pasiteri Bahati, nashimira ku buhanga bw'ibyuma twakomeje gufatanya kugira ngo aya majwi yacu agende neza. Reka noneho dusabe bwa butumwa twatangiranye bwongere bugarukeho, hanyuma noneho tubasezera. Murakoze, Uwiteka abane namwe. Nakagaruka. Banyarwanda abanyarwandakazi, mpirimbanyi z'ubumuntu mu Rwanda, namwe mwumvise ijwi ry'impanda rya idamange. Papa Francisco abahamagarira abizera n'abandi bose bafite umutima mwiza kuzirikana uburenganzira bw'ibanze bwa muntu muri uku kwezi kwa Mata 2021. Papa aragira ati, dusabire abaharanira uburenganzira bwa muntu ndetse bakemera guhara ubuzima bwabo kubera abategetsi b'ibigitugu na demokarasi zidahamye. Mu kuzirikana icyo cyifuzo cya Papa, turahamagarira abizera bose nta gutoranya imyizerere ndetse n'abafite umutima mwiza kugira ngo iki cyifuzo bakigire icyabo, basabire u Rwanda, basabire idamange, ndetse basabire n'abaharanira iherezo ry'igitugu mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Buri wese aho asengera, yaba ari mu cyumba cy'amasengesho, kiliziya, itorero cyangwa umusigiti, badufashe dusabire idamange n'umuryango we, Adeline Rwigara n'umuryango we, ba Mixindo Viateur, ba Dr Niyitegeka, ba Padiri Simba, Eric Nshimyumuremyi, Niyitegeka Theoneste, ba Ntirushwa Theophile, Mwizerwa Silver, ba Karasira Aimable, ba Deo Mushayidi, Padiri Mategeko Aime, ba Mudenderi Silver, ndetse n'abandi benshi cyane, baba bo twamenye n'abo tutamenye, tuzi bazira akarengane ko kuvuga ukuri mu gihugu cyacu. Buri wese niyandikire cyangwa telefone umupadiri, umupasteur, umuyimam waho atuye, amusobanurira ikibazo cya idamange n'ikibazo cy'u Rwanda. Nimureke twumve impanda, dusabe Imana idufashirize aba bantu bagize ubutwari bwo kuvuganira abandi nabo batiretse. Murakoze.